muvandimwe ko mbona na wagakaraga eh muvandimwe ameze neza muvandimwe ameze neza so muri make kuri Rayon Sport hano bakinaga mace make ntuza masuda agenda areba nibane nshaka gusigara na nibane nshaka kwerimina ariko abo nibo batanu yamaze gukonfirma nk'abanyamahanga bagomba gushakirwa ubwatsi bw'amafaranga bane biyongera kuri Manase ufite kontra n'ubundi we we nta bwatsi akene ariko aba bane bari hutirwa kongera aba Kameruni bazaza mwigeragezwa cyokora undi muntu akireba eh cyagabo cyatentire sibyo nakubwiye sibyo nakubwiye cyariminye batatu cyirukanga cyarimwe baba mukandi wa tentire harya niwe witwa onana wa muze wa matentire esombe onana esombe onana umunyana umunya Kameruni eh azu mupira mushitana yamara murera abantu twitike murera dushaka kuza kuyumva eh wamonye Vivian si wa mwana tanga pase kwa kibungo rero ugipimo cyambere ni kuri match undi muntu waje mwigeragezwa ku munsi wejo kazungu bamwita Sekamana Maxime Masudi yaramubwiye ngo ibyo kwitwa ko wakinaga umupira uwuze ibyo simbirebe icyo nkeneye niki nuko mwigeragezwa turebe urwego rwawe mu mahugurwa rwose uzicara na komite bavuga ngo bakongera ibiceri ari uko wabanje kugaragaza urwego rwawe Agatanga ngo turakomeza. Ariko se Maxime n'umukinyi wa test. Oya. Tuzashaka kureba uko bihagaze kazu. Se niba atamushaka we. Kazungu. None se Maxime natajya gukora geragezwa ni yeye ndi mushaka. Ariko Maxime arazwi nta. Ndi we sina. Nyine ni yeye ndi mushaka. Neze ni yeye ndi mushaka kazu. Ntabwo ya buri kipe. Okay. Twavuze ko yaje muri za gasoje. Murangira rutsiro yawe. Yaje muri za mukuru. Murangira rutsiro yawe. Ntashaka urwego cyangwa ati muri. Murangira rutsiro yawe nta kibazo. Iyi. Tuvuni abanzamo. We baravuga ngo umuntu utinyamaka butura yamaze firari marazinyaganyizura mu gihe. Ahantu bajinyo bari. We byihorere ibyo bintu. Banzinga bo bari. Yawe mujyanye na Gigi. Iyi match urundi rwego. Ya kare kare kare. Biganiro. Eh? Maxime. Gigi ya nkinzinga bose urwego rumwe. Ntabwo ari urwego rumwe. Urafata Gigi ya. Aba barakina undi ni yakinaga byihorere. Ntabwo ari urwego rumwe. Aba byihorere. Nyamara ibyo Faustin avuga ni byo. Ntabwo ari urwego rumwe. Uko nkinzinga babonye umwe. Wowe umuntu aguzwe miliyoni 8. Iyi match yatsinze ni iyi. Ni ubururu cyangwa ni umweru. Abatsinze ni aba ngaba babashunga buba na bubururu. Aba bubururu. Aba bubururu babashunga buba nibo batsinze bitatu bibiri. Hanyuma bazamu se bimeze gute muri Rayon Sport? Abazamu hari harimo Adolphe hari harimo Bonner yaje kujyamo? Eh arahari. Eh ategeke imana ariko nibyo nibirarangira. Nibyo mvuga ngo muri Rayon Sport ibiceri nibiraboneka. Bonner yagombaga kwishyurwa 3 na Sport gahabwa 3. Bahaye Sport 3 ariko Bonner ntibaramuhaye. Uyu munsi bamubwiye ko aribo bari buze kumuha. Ibiceri bigo 6. Eh ni 6 ku myaka 2. Urumva? Nuba ngo bamuguze 3 bamuhe 3 nawe. None uyu munsi bamubwiye ko aribwo bari buze kumuha yiwe. Ariko yaramaze yewe yabayemeye akora imyitozo nacyo bitwa. Ejo nibwo bwa mbere akoze imyitozo ubone yere yanze kuyikora. Eh avuga ati ko mutama yange baramwe bati wengwe nukore turebe uko bihagaze hanyuma tuzagubicira ibyawo. So Bonner rero nawe yakoze imyitozo ku munsi wejo banamutsinda igitego gitsinzwe na nusu. Ogo. Nusu wawe yamutsinze igitego. Nusu. Nusu yamukubise igitego cy'umuntu. Aya nusu atayo byabareye. Samuel yatsinze igitego kazu cy'umuntu. Ushaka gusanga ari cyo yasunikiye. Yakize fire kazu. Ari muri boxi. Oya ari igitego cy'umuntu. Cy'umutwe. Yagikize mara celebrate kwa kundi. Niyo mpamvu se Masudi yakomeje kuburira. Aba defenseri bari baraga. Niyo mpamvu Masudi. Ari umwataka yakubeshye cy'umutwe. Nanye jaze inyizi kazu. Icyo nemereye uyu Sanyugo. Yari Sanyugo. Sanyugo. Icyo namwemereye we nuko ashaka kwerimina abana akagenda gaterekamo igitego. Aricyo cy'umutwe cyo muri boxi. Washaka kubeshya bareye. Muhire Kevin. Muhire Kevin makuru hari na yanga ya sasa kuko abantu ndabona abandi kavuga ati Muhire Kevin Muhire Kevin waza ari kantara mzee wa matekinike mzee wa mitego peti wari igikondo amakuru haragezweho na yangaya Kevin Rayon Sport nyuma yuko president wa Rayon Sport amubwiye ngo tuzagusubiza yaragiye akoza dokima muri komite muri bagenzi be arabwo ati umuhungu yanciye miliyoni 3 na ko miliyoni 30 ku myaka 2 n'umushahara wa miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda Muhire Kevin murumva twamwakira tukamuha akazi muri Rayon Sport kuri miliyoni 30 kuri miliyoni 30 ko namukinyi twari twayaha cyane ko mubizi ko ubukungu bwacu ko buhagaze amakuru namenye nuko bavuze bati Muhire Kevin umubwire miliyoni 15 ku myaka 2 natazifata yishakira handajya nibahuriye kuri miliyoni nuba ngo Rayon Sport kazu Muhire Kevin bagiye kumuvaho nadafata 15 bafashe umwanzuro ariko none se anta mbere yo kurengaho bya Prosper byagenze bite we nta kintu ushaka gushyiramo
Prosperi ibintu bye ntago bimeze neza. President Sport nashaka kumva ko amaradi yakomeza kuvuga ngo Prosperi. Ngo arimo aravugana n'abakinnyi. Prosperi si umuyobozi wa Rayon. Prosperi nta kintu ashinzwe muri Rayon. Kuki ari uvugwa? Oya ariko ashobora gufasha. Oya ndimo navuga nyine ibyo bavuga nyine abo ngabo babaye. Ibyo bibaza. Baravuga bati ni gute Prosperi avuga buri munsi? Ni gute Prosperi ari bavuga ngo yagiye kuvugana n'abakinnyi? Azasinya. Niwe musinyateri. Ni vice president ninde kona mwanya afite mu kiki kona mwanya afite muri turamuzi ko ari umubambre wa Rayon kandi baranamwemera bakanamubape urumvuzi hari abantu ku Rwanda bashaka gufasha ikipe ibyo nagashya kari mu rwose bya icyo wenda ubuyobozi butemera none se bwo ko kugura abakinnyi niyavuga ngo yewe Prosperi ayangi ngaya ni mu yongereho mugura cyemera kazo bitazateza undi mwuka mubi uba ngo ibi niyo Prosperi ashyigikiye ko bagura abakinnyi nabahe miliyoni 20 n'urugero dora cyangwa cyo nemera kuri ibyo wowe utanze ibyo bo bari kuvuga ku buyobozi ayiri amakuru nabanye kuri umwe mu bantu ariko nabyo utashyira none surumva abantu bavangwa ajye ku ruhande ngo nagara ngo si umuyobozi ngo siki uwo muntu ari butanga amafaranga yishimye ni bamwinginga yabaye Prosperi ko kazungu ibyo kazungu nshaka kumva komite ya Rayon nacyo nayo nemera ko icyo Prosperi ariko Prosperi nafata amafaranga ibyo kazungu yaravuze we yafata yajyane muri komite ubabwira ngo ngiye fite 10 bavuganye n'abakinnyi namwe mondera y'abakinnyi mu rwego ruhi icyo avuga kuko abantu bashinzwe komite gore kritema muri Rayon naba none se yabonye komite ntakintu iri kandi komite yaraje guhindura ibyo Baje kuba ndo abantu bashinzwe kwitema muri Rayon Foster ngira umukinyi bari baha miliyoni 20 ngira umukinyi Rayon Sport muri Rayon kugera kuri uyu munsi ntawe kugera kuri uyu munsi ntawe none ko ahindutse iby'imiyoborere none bokomemera ko bayishoboye bayiziritse none bashaka kuyirekura byo kugarura abantu kugira ngo barayirekura nibyo nabagasozera Masude Jondi ni amenye umuceri ati nubwa mbere mbonye abantu banzanye uyu nusu Nusu numwe mu bataka bazanwe numwe mu bayobozi. Nusu yazanwe numwe mu bayobozi ba Rayon Sport. Niwe muzanye. Muri ubwo bushobozi bwabo nyine. Muri ubwo bushobozi bwabo. Urumva? So rero kuri muhire Keve amakuru ahari Keve we ukuri guhari nuko ashaka gukina Rayon Sport. Ijana ku ijana arakubwiye ati burya niye numureye. Nta nubwo aca hirya. Ati nye numureye. Ariko ibyo burena nabishyira ku ruhande. Nibambe ibyo shaka. Ibyo kumbwira ngo barambwira ngo ibice ngo nibindi bitandukanye icyo nicyo kibazo n'umureyo ku sport kazu abantu yaye amafaranga ni ibice bice niyemere 15 niba ari umureyo niyemere 15 ibyo burebije ku ruhande